Ubwo hatangizwaga icyumweru cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 23, Perezida Paul Kagame yanenze umuryango w'Abibumbye ugishakira inyito amateka mabi yaranze u Rwanda ndetse n'abandi bakomeje guhakana no gupfobya Jenoside, ariko kandi anibutsa abacitse ku icumu ko bagifite igihugu kibakunda. Atangiza umuhango wo kwibuka inzirakarengane zishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 23, Perezida Paul Kagame n'umuyobozi wa Afurika Yunze Ubumwe bwa Afurika Musafa Kimahamati babanje kunamira inzirakarengane zisaga 300,000 zishyinguye mu rwibutso rwa Kigali, aho umukuru w'igihugu yanacanye urumuri rw'icyizere ruzamara iminsi 100. Perezida Paul Kagame yongeye kunenga umuryango w'Abibumbye ugishakira inyito Jenoside yakorewe Abatutsi kandi utaragize icyo ukora ubwo Jenoside yakorwaga bigatuma Abatutsi basaga miliyoni babura ubuzima bwabo, ariko kandi yanahumuriza abacitse ku icumu ko nubwo batakaje ababyeyi batatakaje igihugu cyabo. Ariko nsubiye ku bijyanye n'uyu munsi ku buryo bumwe, ariko kwibuka ni ngombwa kandi nabyo kwibuka nagira ngo mvuge ko mbwira abacitse ku icumu ku buryo bw'umwihariko ko batari bonyine, batakaje imiryango ariko hari umuryango umwe batatakaje igihugu. Igihugu cy'u Rwanda ni umuryango waba bacitse ku icumu, umuryango wa buri munyarwanda. Ibyo nabyo kubyibutsa mvuga ngo ntabwo bari bonyine nabyo birajyana muri kwa gusubiza kwa buri munsi, cya gisubizo cyabazaga ngo twarinze tugera hagati. Musafa Kimahamat, umuyobozi w'umuryango w'Afurika Yunze Ubumwe, yashinguye cyane n'ibyabaye mu Rwanda aho Jenoside yasize abapfakazi inshike n'imfubyi zitagira ingano, avuga ko u Rwanda rwakoresheje imbaraga nyinshi no kwihesha agaciro kugira ngo rugere aho ruri kuri uyu munsi. Anaboneraho gushishikariza Abanyarwanda n'Abanyafurika kwikumira kugira ngo hitazongera kuba ku mugabane wa Afurika. Cette journée doit être commémorée partout en Afrique. Plus jamais ça, plus jamais un génocide subi par les Tutsis ici au Rwanda. Je vous remercie. Perezida Paul Kagame yakomeje avuga ko kumenya Loni icyari cyo bigoye, dore ko ikoreshwa n'ibihugu uko bishaka, ugasanga bamwe bigita inzobere zo kwiga ku mateka mabi yabaye mu Rwanda nk'aho bazagarura Abatutsi basaga miliyoni bishwe mu 1994. Umuhango wo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 23 wabereye mu midugudu yose y'u Rwanda, ari naho ibiganiro bizajya bibera kugeza ku itariki ya 16/2017.